Data aho kamuhaye gashyika niho kagomba gushyika. Ntabwo twari kugashwekashweka ubushye mutarihaye, nta nubwo twari kugasomasomaho. Buriya ni kuriya twakenze tugashyira hariya. Data buriya atanze ikaze, kandi data unkundire mbibutse ibyo twabateguriye kugira tuze kunamanama muri iki gitaramo kandi tuze kubakira. Abantu bakunda agashera, data afite abahungu b'abahanga mu guhinga. Twarahinze amasaka, turasarura, turashesha, agashera turagafite. Abaza gushaka agatobe katatubwe n'abato, turagafite, twarakitonde tugatsikamira, igikatsi cyako kimeze neza. Abantu bakunda kandi agafanta gafubika igifu, nako karahari. Abaza gushaka amazi bihaye, ndavuga abatica n'abandi mu nzego za leta, babaha ameza bakoma ikiziba. Abashaka ubuki, data afite abahungu b'abahanga, twaragitse imitiba turahakura, ubuki bw'umwimerere nabwo burahari. Kandi ikindi, n'abaza gushaka byose baze kubahereza. Munciye mu amashyi uko mbabwiye ibyo dufite hano twabiteguye. Uvuga nabi ndamugara nkamukubita indangagaciro zanga Umunyarwanda, nawe agashaka icyateza imbere u Rwanda. Njye ndi Inkotanyi cyane, ndi ya Rwizira kubanza, ndi mbanza ku rugamba, ndi mutagenza umugongo, ndi songa y'urugamba, sindi ingundira buriri. Ntibaturakaye cyane hakibona nkinikizi iwacu, maze abaza badusanga tukabakiriza icyo kitagira inyuro. Uko ndeba uku, data ruhanga ruhanga abahanga yarampanze, amaze kumpangamangaho uruhanga rudasa nk'ibiryabarezi by'ururindo, ahubwo ruharazamo ubuhanga, angira umuhanga mu kuvuga ngo bintunge. Namwe bamwe bagira abahanga mu kunyima amashyi muri iki gitaramo, icyo muragitsinze data. Nyuma y'uko bagitsinda, reka.